umuziki. Kambanze mvanemo ibi bintu kugira ngo tuvugane neza. Hari icyo nigishaga, hari icyo nigishaga, ntabwo nari njyambaye gusa. Mwabonye ko isura ya Mako yasaga n'iy'umwicanyi, koko Mako yasaga n'umuntu udasanzwe. Mako yasaga n'ababandi bashimuta abantu. Mako yasaga n'umuntu udafite imipango myiza ku bantu, kubera ko Mako yimye abantu amaso, yimye abantu amaso. Mako yambaye amaso ya babandi, babandi bibiyo bya bwenge, babandi bafite bya bintu bita ngo na amadiyo ntazi ukuntu ameze. N'izi rinete, izi rinete akenshi uzajya witonda, muzajya ubona uri mu ikundi ry'abantu bafite rinete zimeze uku, cyangwa ukabona amagaye mu nama irimo abantu bafite rinete nk'izi, ujye witonda kuko burya ni byinshi cyane izi rinete zikora. Niza akazi ikindi nk'ahantu hari izuba rikaze cyane, hari igihe tuzitabaza mu gihe cy'izuba, ariko hari n'abazifite z'amaso ziteye uko, ariko bivanye n'akazi bakora. Ibyo nabyo mujye mubyitondera. Ariko ntushobora kujya mu kirori ngo usange abantu bose bambaye uku ngo uturame, mujye mwitonda. Hanyuma rero singiye kugira icyo ntinda kuri izi rinete, ahubwo nashatse kwerekana ko iyo umuntu apimye amaso cyangwa apima amatwi, burya hari ikindi kintu abagamije. Mu butumwa rero nagize kare, mu kiganiro nagize ejo, narindi kuba nti ese sagahutu koko na Noheri zigi Noheri azine kunda kungora. Ndanyuzwe mumbabarire. Noheri ndanyuzwe kuko bari ligisha amacakubiri. Mwabonye ko rero jyewe navuze umuntu bita ubundi yitwa ni Rosemary, ngira ngo abandi bamwita nyirakobwa, abandi bakamwita kobwa. Mumbabare kuba naze kuba ngo namututse, ariko nta migambi mfite yo kumutuka. Muri indirimbo ati ko amashuri mwayaminuje, bakaminuza ko mwaziminuje, amafaranga mukayagira, roho nzima muyiburira he? Hari abantu bahorana urwango ndetse bakangabo batazi, hari abagira itiku bagakunda no gusebanya, roho nzima muyiburira he? Ko amafaranga nayo mashuri muyafite mubiburira he? Ni indirimbo ya Byumvuhore, kandi indirimbo ndayizi neza ko mwarimu yayinyigishije muri mu wa gatanu primaire, yaduhatira kuyimenya. Ndabyibuka cyane, icyo gihe ni kera, ariko n'uyu munsi iracyakora akazi. Ntabwo rero ngiye gutinda ahangaha, ndagira ngo mvuge kuri iki kintu ko Nyumva nkumve ariwe Nyumva nkumve ni chano yiwe, niko mwita, kubera ko mu by'ukuri ibyo avuga kuri chano yiwe arabeshya, kuko Nyumva nkumve ashaka ngo akubwire wowe, ashaka ngo akubwire ntumusubize, ntunamubaze, niko ateye. Twahuriye mu biganiro bitari renze kimwe, bitari bibiri, kubera ko
hari misiyo afite niba atari misiyo ni imico mibi ibyo bintu ndabivuga mbishimangira kubera ko hari igihe twahuraga no kumutware akaza akiruka twamanitse amaboko we ngo ari kwihuta ngo aragiye afite ibindi agasuzuguro afite ibindi ugiye musanze abantu baricaye barateranye wowe ari ku mwanya wo gutaho ngaho ntawo ahubwo baguhereza ijambo vuba vuba wigendere rwose ababirwa bicewe ntacyo bavuze cyo ngibyo ni imico mibi niwe ndi kubwira kugira ngo rero hataza kugira abibaza byinshi cyane nyumva yatanze ubutumwa bwiza cyane ariko ubutumwa yatanze kuri chat abantu bose bashobora kubureba ndagira ngo mubwire ko aha niho namukubitiye rero hareba inzega uritonze rwose uranshubije kubera ko natanze aho kusubiriza urebe ikiganiro wakoze kubera ko wabikoranye imigambi n'ubushake ikindi nababwiye ngo natangiye kumukeka amababa kubera ko wagiraga gutyo ukabona titoro utari mararaje wagira gutyo ukabona ingabire makiraraje ikindi namuvuzeho ibyo kuba bafitanye masano n'imiryango yo yabo bakuru ba FPR ba Francois Ngarambe ibyo ntabwo yigeza binyomoza cyangwa azakora ikiganiro uhasanga yanagikoze ntabwo nibwo nkiva mu kazi giye ntabwo nabirebye ariko kandi icyo mvuga mbere yuko umuntu muhurira mu kiganiro live cyangwa ikiganiro nk'iki ndi gukora ndamutse mpamagaye umuntu ngo dukorane ikiganiro tuba twabanje kugitegura tugahana gahunda uzaboneka ryari kuwa kangahe umutumirwa akitegura tuzavuga kuri ibi tuzajya mugira ngo abantu ni ibicucu ngo ni ibigoryi ngo muzajya musoma ngo muzane abantu mukubitaho ngaho ese ubundi iyo nzira wowe uyicamo gute wakwigumiye ku rwo ruhande rwanyu ukareka kudutesha umwanya muri opposition yenda bikubwira kubera ko ibyo nkubwira ntabwo ari impanuka kenshi njye mbona mugira mutangira ibintu by'intuza y'ibigo bya Nyagasani Yesu Kristo akuzwe ibi bintu by'amadini ibyo ndetse na bibiri siriyo byinjiye muri Catholic Church ibyo byo ubutayu umwanya rwose nta nubwo njye nshaka ko abantu banza n'ibintu by'ubukristo cyane biciye muri bibiri iyo byinjiye muri riya dini ho uba wayobye kuko ibyo badukoreye ndabizi cyane uba wayobye biriya mu bisenge mu byemera uko mu byemera nzi neza ko hari abasenga Bikira Mariya nako abamwiyambaza nta buryarya pe niko babyumva niko babyemera ariko arabyitwaza ibyo badukoreye ndakiza hari abazi ko Bikira Mariya batamwambaje uwo munsi ugenda nabi ndabafite ba mama wacu ndabafite ba masenge ni benshi rwose pe kandi isengesho ryabo uko barisabye nta bundi buryarya rigatungane ariko mwebwe mwitwaza ibyo cha ibya Roma nibyo hoya ndabizi neza ko ari abasenga mu byukuri bagaze mu iyo nzira bagasubizwa ariko ku rwego mpuzamahanga ngabo ba kardinali ngo nabashehe n'abapadiri abo ngabo reka byo rero nimuzajye mubinzana iby'amadini ayo bigeze mu gikristo ho inzoka iracura ariko nta kundi n'uzi ko nitwa Yohane ubundi bari barambatije Yahya sinzi impamvu nzajya guhinduza hano byose ni kimwe n'ibya Yohana ariko mu idini y'imfubyi n'abapfakazi ni Yahya niko bimeze nta kundi byose nayo madini yose nyine ntayo basogokura ariko biraruta ibyo abakristo badukoreye turabibona na hano n'abakristo hanyuma rero ntaza gutinda agacumuzwa n'ibyo ngibyo mumbabarire abambaza umubyeyi Bikira Mariya kandi mubivanye ku mutima mwumve neza ko ntimugire ibindi bintu mubivangamo ntimubikirishe ibi yabitera umwako tera umwako niba uri mu idini ukabuzi neza ko hari mu indahiro ntuzabivanga bitera umwako hanyuma rero nyumva nkumve kuko nari mbivuze nge namubwiye ko namukubise icy'umutwe kubera ko ya natanze aho batangira ibitekerezo uko nari nzi ko abantu bashobora kubifata uko bitandukanye ntabwo nigize mfunga ngo comment ibe off tanze ibitekerezo nawe abona hansubiriza none arikoze anyandikiye message kandi ni message yumvikana yageze ati ikibazo nuko bakiri mu France kandi jewe
Igifaransa buriya yavuze byaragiye ariko reka ngerageze. Yagize ati mako uraho kids type matake me ne touche pas ma famille. Ntabwo gende kukwataka ntabwo rwose mubonendereza nturi mo jewe ndi kuvuga waje hano kwiki kibugo sibye nawe na Kagame baramuvuze nabande barabavugana nyamwasa nabande nabande wowe uri igice kivuga abandi bantu ukumva ko wowe utavugwa ni waraje hano rero guma hamwe ntabwo usho ufite ubushobozi bwo kujyuvuga ibyo bishakiye byose ngo ntazagire ukuvuga ikindi ntabwo nigize nataka famiye yawe uwo mubyeyi ni yubaho hari ariko kuba nagire mu makenga nagize mu makenga nta nicyo nabana narabikumara hano kubana nshobora kuvuga ko ubutumwa ubutambutsa ari ubwangarambe ibyo ngibyo nibitekerezo byanjye nta nuvuga ko ari ukuri nizampungenge zanjye rega ni ishene yitwa ni bitekerezo bya mako niko ntekereza nibyo ntekereza ntabwo nigize mvuga ko ari ukuri rero mwibuke ko nababwiye ko ntabwo ari televiziyo naho ntangira ibitekerezo byanjye ikindi nababwiza ukuri nuko nyumva nkumve ni umunyagitugu impamvu ari umunyagitugu ntabwo ushobora kumva umuryango wawe wikomye sinasagahutu gusagana na bikindi Simone ku iyo video sagahutu na noheri ndanyuzwe ati reka da tibaracanisha mwongerwanda yumvugo ni yabande cyo ni ya FPL nzajya mbabwira ibintu rero uko mbibona n'uko mbyumva twari turi kura tubata abantu barashimuse n'undi ntimuraborohera ati reka da none wajwe n'ababyeyi bawe ntubavuge nibirambire n'ibigumiraho bari none rero sagahutu usanze atari umubyeyi usanze ndanyuzwe atari umubyeyi nta bana bafite abana babo uribaza ko batekereza gute icyo mujye mwitonda ikindi nabikubwiye ko ntabwo uzana umutumirwa mutagane mutapanze ibyo nigeze kubona padri perezida Nahimana avuga ngo yewe ngo umwana ngo yagire ubuntu ngo arabatumira ngo rwose ni wowe bashaka wowe niwe bashaka ariko nzi ko ntabwo akurusha diplomasi hanyuma rero arangije ati ne tushipa ma famiye aragira ati ibyo umuntu akora ni gatozi ntawe mpagarariye arabuhagarariye yubahe kandi wubahe n'abandi banyarwanda icyubahiro watanze ni iki je ndubashye kandi narakubwiye ngo nciye kuma yanjye gukunda kubashye ariko ahangaha ni wowe unyihaye bankomokaho cyangwa nkomokaho sagahutu n'abariya wikomye burya wowe ufite ubushishozi buruta ubw'inkiko ari ibintu twakomeje kujya turebera twigira nk'abapumbava ariko ibyo bizadukoraho wubahe mama wambyaye ndamwubashye rwose ndamwubashye pe namwubashye ariko ntibyatuma navuga icyo nabonye ni uburenganzira bwawe kuvuga ko natumwe uburenganzira bwanjye ibingibi nibyo bitekerezo bya mako kunshidikanyaho oya rwose byo ntabwo ari jyewe ndi umwe utagushidikanya ahubwo we zimiri gusesengura ibyo navuze nta nubwo nigeze mbisesenguraho ahubwo mpeneye kubisesengura kandi ni uburenganzira bwawe bwo kumenya uko nkora hoya byo ibyo ngibyo utabibona sininde no gushaka amakuru yabo nkorana nabo kuko ndi kuri public no tunutundire kansome ndangize ariko rwose ndagusaba kubaha abandi banyarwanda iyi mvugo abandi banyarwanda ni bande ni wowe nabo ibyo dukora ni gatozi nk'uko nawe ntawe uhagarariye mu muryango wawe urukundo amahoro kuri twese nta rukundo n'amahoro njya nkubona uburyarya amahoro uburyarya ikinyoma no kwiyorobeka ariko igihe ibyo ntabyo nshaka ko impamvu mbavuga ibi bintu mba mbifitiye aho mbikura uburyarya bwa mbere nuko natanze nta kiganiro n'inkuru ikiganiro mukabona byabaye azaba ari ubuswa cyangwa se ibikore bitaki byanjye bimeze nk'iby'intuze se nk'iby'inguge inguge se biracyatari gutya byashoboka ariko nzi ko mfite intoki nini cyane ibitoki wagira ngo babikubise ubuhiri ubwo wenda se ngiye hari igihe mpyondana muri telefone ngasanga na pyonza atari
hanyuma rero ikingiki ntabwo nshaka kugitindaho gusa icyo mbabwiza ukuri nuko ibyo aba yakoze aba bikoze bigira nkana kindi niba ari kuri public kubera iki atinya ko bashobora kumuvuga icyo nifuza rero kimwe abantu nibasobanura ibintu bareke kujya ba bashaka gufata abantu injije ikindi abanyarwanda nibakanure ku maso barebe nta gutandarazaga harabavuga ati se Kigali byagenda bitegewe nge narabwiye ntabwo njya nita ku bintu byo kuvuga ngo bari hari aho ya ndabizi neza ntabwo nikunda mu byukuri muri urugamba sinikunda nta nuwandusha gukunda abantu banje ariko se bigende bite kwari mu maboko ya cyakinyamaswa cyakindi bajye bavuga ngo 666 nikiriya rero nikiriya cyakinyamaswa rero muzi ko kigomba kugira abantu nabi ntabwo nari ngiye kuba ngo kizagira abantu nabi niko giteye nikiriya kinyamaswa nicyo gikoresho isi yahereye kuri FPL nabanyiracyo ubwo rero nabangiye gufata abandi bana b'imfubyi bose ko babuze imiryango yabo basigaye banyakanwe tubana bose nabangiye kuvuga ko nabandi kwikunda ibyo ngibyo ntabwo simbigira mako simbigira kuko nigeze kurira ntabwo nzakomeza kurira kwaba ari gushinyagura hanyuma rero ntagiye kurereka kuri icyo cyanyumva nkumve murumva ko babona mukubita icyo umutwe nuko jyewe namuhaye ubusobanuro kandi namuhaye nahagomba gutangira ibitekerezo bye ubwo narangije nta nubwo nzabigarukaho kabone ibyo yakora byose ibi ngibi mfite uko mufata sinshaka abantu baragira abandi bana hanyuma rero ikiganiro ngiye kuganiraho gato yakura ko umwanya uranjyanye ni ikiganiro kigira kiti intambara y'imisuzi yakuye isazi mu ishyamba zizinuka ishyamba pe intambara y'imisuzi isazi zahuye n'urwa gusenya ubwo bundi ngo zakundaga kwibera mu ishyamba zitegereje ko ari inyamaswa ziri buze kuruhuka noneho zibyage zikata byabye kurya by'isazi ndashatse kuvuga noneho inzovu ebyiri nazo ngo zari zimaze iminsi ngo zirwanira ku mazi zagiye kunywera noneho ngo zikutsa gasozi zizamutse za nzovu imwe igera imbere isurira indi mu gutwi surindi mugutwi iravuga ati ariko aho wampereye ugeze naho uza gufata uwo mufuto wawe ukansurira mu gutwi ati byihorere ati byanze bikunze ati jyewe ati nzakwishyura ati ariko se ati ninde wakubwiye kunjya inyuma ati ninde wakubwiye kunjya inyuma bajya impaka zikomeza zijya impaka za nzovu zigeze haruguru mu ibuga zikutse uwo musozi ati nanjye nkakwishyura ya indiriruka bigiye imbere nayo igiye mu gutwi kw'inzovu irasuze irikanira irasuze n'indi nayo irasuze ziteranye ibibuno zirasuze imisuzi rekada ibyura amasazi yose ati uyu munsi twasakiwe ati kuko ati ndumva ati hose ati bahakize ibyo kurya amasazi yose aratumanye arabwiye ishyamba ryose riba umunuko ariko agashaka ahantu hari ibyo byo kurya bakahabura none sinzi agakwavu katambutse ati yewe tireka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 r
hari ati aho urugamba rw'imisuzi ruri kubera urugamba rw'imisuzi nti ntabyo kurya bihari ntireka ati ni urugamba rw'imisuzi gusa ati ahubwo abajya mu isenga n'umujye mu isenga kuko ntabwo byo nti byoroshye isazi zose aho ziri nitabyumvise umvisa ishyamba ryose riramose kwa kakamoto masaza kunda ati reka da zigashaka zikabibura none zimaze kumenya ya nkuru zose ziravuga ati niba ruko rero ubwo inyamaswa zitagifite ibyo kurya dukunda zitagita ya mase mbivuga uko nguko ubu no kuvuga ngo ishyamba tuzarigwamo sazi zifatiye inzira zirigendera ziva mu ishyamba zaba ati ishyamba nisigarane bene imisuzi twebwe tuzabana n'abantu basi tujye turya ayo muri toilette ariko ibi nta wabishobora munyihanganire nta kundi byagenda mwumve ko gusa intambara y'imisuzi yatumye isazi zizinuka ishyamba hari ibintu natwe tubamo ukagira ngo ni intambara y'imisuzi bigatuma na benshi muri twebwe bakatatama cyangwa se abantu bihebura ugasanga abantu turi gupfa utuntu tw'amafuti
atari nk'ibi byanyumva nkumva ariko gasanga abantu bari gutukana ku macano gasanga amashyaka avuga ko ari muri opposition rekada rimwe rya kora ikiri kizima abandi baterekada ati ubwo ari bari yabivuze reka twebwe tubyange abandi bakaza n'uburyarya none abayoboke nabo babanyarwanda bahangayitse bavuga ati kubohorwa kuri hehe bamwe bakihebura bakavuga ati ibi tubivuye muzajye mugira ngo abantu akenshi babivamo kubera ko bose badashaka kubyumva ahubwo ni icyizere barakomeza kumoterwa impinduka yaje ariko nta gikorwa haraza imyuka gusa n'imisuzi gusa n'impumuro gusa ariko ibiboneka ntabwo biri kuboneka ugasanga umuntu yifata iwundi mu gahanga gusa nta kindi kintu nta bundi buryarya bari basangiye inzira amwifatiye mu gahanga n'ibyo bamba ariho bakabivuga ibi ntabwo muri uru rugamba ntabwo biri bugiye nababwiye ko naje gukubita ushaka wese kuza yambaye uniform uko turi kumwe kandi we ari kuri mission ibi mpora mbivuga ntibizatuma bene abo mubanshakira bizatuma ntabataka ariko kandi hari ibindi bintu abantu birengagiza hari message nabonye uyu munsi barambira ati mako ati wowe ati twakwemeraga ntariko yugeze kuri madame urumuhoha reka mbanze mbabwire icyo nababwira nuko kuri madame mwitonde madame yababwiye ko iremwa rye ryaremewe mu rubingo bivuga uko ntabwo yayiyorohewe iyo nkuru niba yarayibwiye kabaterega burya mwana ati burya ati twararaga muri kushe abarundi barayizi mu gihe cy'amagumi barabizi aho abantu bararaga muri kushe bakarwara ubushimba bakarwara ubuheri biki n'ibiki intambara imeze nabi yo kubohoza Burundi niba rero na madamu yaravukiye ahantu nkaho kandi wabo bari bafite inzu bari bifite kuri iyo nkundura jyewe ndabizi neza ko hari ahagera akarenza ariko nzamubwira rwose igihangane hari abantu ajya tukabikambabaza ariko nkabura uko ngira ariko kandi sinamubuza kubabara n'uburenganzira bwe n'ibintu yabayemo niba umuntu ababaye mureke agahinda kagashyire hanze ariko nk'iyatutse Brigitte birambabaza kandi ngira kumutuka ibyo kubyarana umwana bizabirangiye mwihangane kuko buriya abantu bategarugori genda bubaha kandi ubundi abanzi ko ndi Imana y'abagore umugore ushaka kwitera umwaka arantuka burya mbanze nanabibabwire mu bimenye ngo n'abashaka bafiyanse hari abanyandikira utubaruwa tw'intuzo tw'urukundo kugira ngo ibyo bibaho muzabaza abanzi n'abashaka ingo byananiranye umugore wese ushaka kwitera umwaka arantuka n'umugore ushaka amahirwe anshaka kuvugana yambu gusa ntabwo ari ukunca byabindi bindi ndabibabwiye kandi mubimenye iyo mpano ni yanjye sinzi impamvu ibyo ngibyo mbabwiye ni ukuri ari n'ibiganiro nzabakorera hari abanyita umupfumu hari abanyita umurozi abo bose ntabwo babizi hari igihe nzababwira ngo mako ninde hanyuma ari kuri madamu ntabwo nshobora kumuhaka njya ku bintu byamugizeho ingaruka ikindi ntabwo nshaka kwinjira muri biriya bintu cyane kubera ko naje gusanga bishobora kunteranya n'abantu ntabyo nkunda nta nibyo nshaka ariko niba umuntu avuga ibyamubayeho ntabwo nshobora kujya kumunyomoza nuko ujya kubwira umuntu wacitse ku icumu ry'interahamwe n'inkotanyi ngo ntabivuge ibyo ntabwo nabijyamo ikindi amakosa yarabaye ibyo ndabyemera ariko ntabwo byaba intandaro yo kuba wakwibasira abandi bantu akenshi noneho nk'iyo yibasiye Brigitte buriya bihita bigaragara ko ari ibyo mu majyaruguru n'abanyenduka wenda se bafite ibindi byabo bapfa by'abagore ndashobora kujyamo ibyo ntabwo nshobora kubijyamo ntabwo rwose mubyumve neza hari aho ngira nanjye nk'abandi okay ikindi ni uburenganzira bwe bwo kurira uburenganzira bwo kugaragaza agahinda ke ubwo aho ndabasubije mwumve neza ko jyewe mako hari ahantu namaze kurengana haranarenze hanyuma rero ndumva abambajije ikibazo ndumva maze kukibasubiza ikindi
ikindi kibazo n'icy'abantu bambaje ari umuntu abantu bamereye nabambira ngo ni yihenzira bashobora gucamo bajya muri FLN yewe narababwiye nabahaye urubuga makuru yose mushobora kwifuza mushobora kuyabona ugihereye kuri uyu rubuga wa CNRDFLN.org aho ngaho wamaze kwinjira abantu byose yaba ari inkunga y'abaramukuru ushaka bose uyasanga hariya ubwo rero icyo nshobora gusorezaho nuko abantu bari muri uru rugamba hari ibintu tugomba kuvamo tukava mu bintu by'amagambo tukava mu bintu byo gukomeza kufatwa nk'utujiji ikindi abantu bakagiranira icyizere abantu iby'imyanya babirambike hasi babirambike hasi ibyo kuharanira imyanya abantu babikire hasi ibintu by'ibyubahiro abantu babanza babirambike hasi kisige cy'ibyubahiro si imyanya iki ni igihe cyo kwambara ubucocera kugira ngo tuve muri iri shyamba amahoro ubudusa n'abari mu ishyamba cyo nicyo nababwira hanyuma abantu bave mu bwoba bumve ko iryinyo niba amategeko atubahirijwe iryinyo rigomba guhorerwa irindi utwo tuzi babaha bo watu baha kugira ngo imihogo yabo ntiyatumira ibyo byo kubahungeta byo kubarasa munzanire mazina n'amafoto ibindi byose byo tuzabyikorera kuko nta muntu ushobora kubwira ibintu byo mu Rwanda ngo abyumva itabona ko muri ibigorye bato abantu bakabakora ibyo ngibyo hariho twaganira mbwa ngo yangu ibyo se ngo bibaho ngo mwese mubibakoreye byo guhora mu marero tubivemo murakoze rero ntabwo ngiye kubatindira kuko mfite bindi biganiro ngomba kuzakora atubaza nzajya mbabaza nti bibibaye wakwifata gute wenda zireka mbahe nk'urugero nk'ubumvise ngo simbishaka ari kumvise ngo nko muri guverinoma ati birashwanyitse ntagara ntacyumvikana na padiri wabyifatamo gute bintu nk'ibyo mujye mubitekereza mu biteganye mwitege ikintu ko gishobora kuba ngo mwige gukumira ikintu ntabwo mvuze ngo byabaye ariko bibaye wahita ujiga intege ugahita uvuga ati yo ngo birapfibirange none kwa ngo bitaba ni iki kuravuga ngo bitaba niko mbasezeye ntagire uvuga ngo navuze ngo muri guverinoma ntabwo ari kumvikana ahubwo biramutse bibaye wakwitwara gute ni iki wakura kugira ngo ukumire ibintu nk'ibyo ngibyo ntibizakomeze kubaho murakoze rero mukunzi wanyu mako abazagira ikibazo comment ntabwo nzazifunga muzanyandikire munsubize ikindi nababwiye ko hari ibyo ndashobora kugarukaho ibyo bibiri nsorejeho ntabwo nzabigarukaho gusa twige kubaho nk'abantu bari gushaka kwibohora icyo nicyo kintu mbabwiye uburyarya no kwigira inyaryenge tubireke dutekereze kure dutekereza abanyarwanda murakoze naho ubutaha yari umukunzi wanyu mako bye. Ari wabantu bahora n'urukundo barenganura barenganijwe ari wabantu bashyira mu gaciro